arangije arambira ngo nzababwire ngo umukwe araje aje gucura umugeni aratase abageni baratase arangije arambira ngo nzakubaze ngo waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda mbese ufite umwambaro wera wo gukiranuka kugira ngo uzatahe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusohora tumwe bujyanye ni yerekwa Marayika w'Iteka yarangendereye mbona Marayika w'Iteka amfashe ukuboko arambwira ngo haguruka ngo utume ku Banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturisi hirya no hino arangije mbona amfashe ukuboko mbona turagiye tumaze kugenda nagiye kubona mbona atugeze ahantu nabonaga hari urutoki rwiza cyane rwari urutoki rwari rufite insina nziza cyane insina zishishe insina nabonaga ziri kwana insina nabonaga ziri kwera ibitoki ngiye kubona mbona muri rwa rutoki hagaragayemo insina zumye cyangwa se zirwaye tsindika cyangwa zirwaye cyumya ngiye kubona mbona abamarayika binjiye mwa rwa rutoki mbona batangiye kurwicira mbona za nsina zumye mbona bazikuye muzishishe ndangije ndamubaza ngo ko nabonye marayika afata ukuboko akangeza ahantu hari urutoki urwo rutoki kwa rwarushishe hakaba hagaragaye mu insina zumye cyangwa se zirwaye ndamubaza ngo bishatse kuvuga ikingi bisobanuye iki amina imana yanitse kireri denda z'inyanja imana yitwa ndiho haleluya imana izahoraho ubutumwa wampaye kugeza ku bwoko bwawe mbubagejejeho nyemerera buri wese uba udafite umwambaro umuha umwambaro utejejwe umwe kwezwa utiteguye umwe kwitegura haleluya amena Yesu Kristo ndasenze kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare kuri bo umwuka wera w'Imana ube ku bwoko bwawe umuco w'Imana ube ku bwoko bwawe imbaraga z'Imana zibe ku bwoko bwawe kwezwa n'Imana ibe ku bwoko bwawe ndabasengeye kugira ngo Uwiteka nyagora ku ngoma ntacuzaba Yesu turi kumwe kukoze neza gushobora byose nubwo naca Mube komeye ndabizi neza kuwanishije nongeye kugwikaza aho ukurikiye abayo TV YouTube channel nimba ari mu gitondo gira igitondo cyiza nimba ari nimugoroba ugira umugoroba mwiza bitewe na uherereye hirya no hino ku isi Uwiteka aguhire muri byose ese waba warakoze subscribe kuri channel byaba ari byiza ariko nimba utarabikora akari kukanyekeza kugira ngo ubikore tujye dusangira byinshi bidufasha mu rugendo rujya mu ijuru maze ubwo tuzaba twivuga imyata imyanya myiza tuyimye dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho icyo gitaramo cyabera nawe uzakibemo uyu munsi rero dufite umutumirwa n'umukozi w'Imana hari impamvu tumwakiriye buri gihe tumwakira hari ikintu gikomeye cyangwa se hari ibintu Imana yamuhaye kugira ngo atuzanire reka rero nakira uyu mukozi w'Imana aza tugezeho impamba yatuzaniye uyu munsi byanze bikunze ndabizi ko hari ibintu biremereye Imana iba yamuhaye kugira ngo atuzane rero kari umukozi w'Imana urongera wibutse abadukurikiye nurangiza utugeze ikimana kize ku mutima wawe uyu munsi koze cyane Imana iba umugisha nkuko mubizi nitwa mugisha Joel kubatanzi ndo umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batatu ariko mbyara kabiri ndi papa w'impanga kavukire ni Rusizi ariko ndi kubarizwa Gasabo Yesu Kristo umwami umukiza n'umucunguzi wacu ahabwe icyubahiro itorero ni ADPR paruwasi n'ikinyatoro ni kami Imana yacu duhana umugisha ndumuvuga butumwa nkaba ndi umuhanzi uhanga indirimbo ziramya zinahimbaza Imana ndabakunda cyane niyo mpamvu uyu munsi nongeye kugaruka kugera ngo dufatikanyirize hamwe kongera kubagezaho message ubutumwa bwiza Imana ibaduhaye kubagezaho reka turirimbe igitero kimwe cy'indirimbo cyangwa se ibitero bibiri niturangiza dusenge tubagezeho message niturangiza nyuma turasenga
no wakuchi ubake yonguje urakori byubu fafarwose doruto yimusozi kandi namazari ibyukora biratuyobera doruto yimusozi kandi namazari ibyukora biratuyobera uwiteka niwe wabivuze yuko abagizi banabi bose abujuje isibyaha bazamarwa n'amazi ayo maza zabara umwuzure abujuje isibyaha bazamarwa n'amazi ngo ayo maza zabara umwuzure bagira inama yo kubazanya none nowa yabavuga ukuri bati abe na gato ntidukwiye kwemera twikomeze mu byo kwinezeza imana idufashe kandi imana itugire neza iyi ndirimbo iravuze ngo no wakucyubaka iyo nkuge urakora iby'ubupfapfa rwose dore utuye imusozi kandi nta mazi ahari ibyo ukora biratuyobera imana idufashe kandi imana yacu itugire neza reka dusenge mpagezeho message imana mpaye kubagezaho mwami yesu kristo imana ikomeye imana ikiranuka ise w'umwami wacu yesu kristo data wa twese uri mu ijuru turagushimiye kuko ukwiriye gushimwa turakubashe kuko kuri kubawa tukweretse uyu mwanya nyagora ku ngoma tugiye kugezaho ubwoko bwawe ijambo ryawe ubutumwa bwiza uko waduhaye kububagezaho ndasenze kugira ngo nyagora ku ngoma uze ubane nanjye ukorane nanjye ukorere muri njye uvugire muri njye nyagora ku ngoma ineza n'ukundo by'Imana bigaragare kandi Kristo Yesu umucyo wawe ugaragare ngwino ubane nanjye kuva nanjye kugera nsubitse mu izina rya Yesu Kristo amen imana idufashe kandi imana tugire neza ngiye kubagezaho ubutumwa bujyanye n'iyerekwa iyerekwa marayika w'iteka yarangendereye mbona marayika w'iteka amfashe ukuboko arambwira ngo haguruka ngo utume ku banyarwanda no ku banyetorero no ku bantu baturisi hirya no hino arangije mbona amfashe ukuboko mbona turagiye tumaze kugenda nagiye kubona mbona atugeze ahantu nabonaga hari urutoki urutoki rwiza cyane rwari urutoki rwari rufite insina nziza cyane insina zishishe insina nabonaga ziri kwana insina nabonaga ziri kwera ibitoki ngiye kubona mbona muri rwa rutoki hagaragayemo insina zumye cyangwa se zirwaye tsindika cyangwa zirwaye cyumya ngiye kubona mbona abamarayika binjiye mwa rwa rutoki mbona batangiye kurwikira mbona za nsina zumye mbona bazikuye muzishishe ndangije ndamubaza ngo ko nabonye marayika afata ukuboko akangeza ahantu hari urutoki urwo rutoki rwa rwarushishe hakaba hagaragaye mu insina zumye izumye cyangwa se zirwaye ndamubaza ngo bishatse kuvuga iki ngibi bisobanuye iki arangije arambwira ngo imana igize cyangwa se izanywe no kwicira urutoki uru rutoki rwari rushishe rwatangiye rushishe rwatewe rushishe rwatewe ari ruzima ariko imana irangije irambwira ngo uru rutoki rwarangiritse urutoki rwagaragayemo insina zumye arambwira ngo mbwire abanyetorero ngo nzababwire ngo iri rutoki ruragereranya itorero cyangwa abanyetorero irangije irambwira ngo uru rutoki ruragaragara abanyetorero bari bakijijwe barangije baragwa bari bakijijwe barangije bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka bari bakijijwe barangije baratandukira bari bakijijwe
barangijwe barangije bava mu byizerwa bava mu gakiza imana irangije irambira ngo nzababwire ngo rero buri wese nasaba imana kugira ngo imwereze kwezwa imwereze kwitunganya irangije irambira ngo nzababwire ngo zatangariza abanyarwanda abakomeye abaroheje abari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda bari bakijwe bataba batakaza gakiza zababwire ngo buri wese niyitegure kubera kuko ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana burenda gusohora Imana idufashe arangije arambira ngo nzababwire ngo umukwe araje aje gucyura umugeni aratase abageni baratase arangije arambira ngo nzakubaze ngo waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda mbese we ufite umwambaro wera wo gukiranuka kugira ngo uzatahe ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusohora Mama umwambaro wawe urerade umwambaro wawe nta kizinga ufite nta matashu ufite umwambaro wawe witegereje urabona witeguye kwakira cyangwa se gutaha ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusora yarambwiye ngo umukoraje umukwe ni Yesu Kristo arambwira ngo umugeni aratase umugeni ndagira ngo nkubwire ngo ni wowe Yesu Kristo yenda gucyura urasabwa kwezwa rero kugira ngo ubwo Yesu Kristo azaba kugezeho azatangi azasanga witeguye azasanga ufite umwambaro muzima azasanga umwambaro wa utari w'amatashe azasanga umwambaro wawe wera arangije arambwira ngo ubwo umukwaje akabaje gucyura umugeni abatejejwe ntabwo azabacyura abatejejwe bazasigara mu isi urasabwa kwezwa rero kugira ngo ubwo ubukwe bw'umwana w'intama w'Imana bwenda gusohora azasange witeguye arangije amijambo riri muri Matayo ibice 25 umurongo wa mbere kugera kuri 11 iri jambo rifite umutwe uvuga ngo umugani w'abakobwa 10 icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzageranywa n'abakobwa 10 bajyanye amata bazaba bajya gusanganira umukwe ariko muri abo bakobwa 10 5 bari abapfu abandi 5 bari abanyabwenge abapfu bajyanye amata baza yabo ntibajyana amavuta ariko abanyabwenge bajyana amavuta mu mberezo zabo hamwe n'amatabaza yabo umukwe atinze bose barawunikira barasinzira ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje nimusohoke mumusanganire maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barabakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mubahanjuze muyigurire bagiye kugura umukwe araza abari biteguye bijyana mu bukwe urugi rurakingwa hanyuma abakobwa abandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa we dukingurire nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe mama umukwe koko yaratinze umukwe atinze bose barahunikira barasinzira ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje birashoboka ko umukwe yagutindanye urasinzira wasinziriye mu bya bitandukanye ariko iki ni igihe cyo kuboneza amatabaza buri wese agiye kuboneza itabaza nk'uko yari hawe buri wese agiye kuboneza amatabaza nk'uko yayahawe reka nkubaze ko usinziriye usinziranye itabaza abanyabwenge bari basinziriye
n'abapfu bari basinziriye. Ariko icyo abanyabwenge barushije abapfu ni uko abanyabwenge basinziranye amavuta, abapfu basinziriye nta mavuta bafite. Reka nkubwire, igihe cyo kujya mu bahanjuzi cyararangiye, igihe cyo kujya mu bahanjuzi kirarangiye. Urasabwa rero ukimara kumva iyi message, urasabwa gusaba Imana amavuta, urasabwa gusaba Imana, urasabwa gusaba Imana amavuta, kandi amavuta, haleluya haleluya, ugasinzirana amavuta. Kubera kuko igihe kirageze kandi kirasohoye, umukoraje aje gucyura umugeni. Ndagira ngo nkubwire ngo urasabwa kwezwa, urasabwa kwitegura, urasabwa kwirimbisha, urasabwa gusaba Imana kugira ngo iguhereze gusinzirana amavuta. Jambo yavuze ngo hanyuma babakobwa nabo baraza barahamagara bati nyakuba wawe dukingurire. Nawe arababwira ati ndababwira ukuri yuko nabazi, nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Reka nkubwire, urasabwa gusaba Imana amavuta kugira ngo ubwo umukwe azabaje atazasanga utari maso, ukazasanga usigaye kandi wariraye unanirwa gushaka iki? Gushaka amavuta. Yesu Kristo adufashe kandi atugire neza. Message Imana arimba kukugezaho uyu mwanya niyo. Murakoze cyane. Amahoro ya Kristo kuri mwe, kandi ndabashishikariza gusaba Imana kurimbisha imyambaro yanyu kugira ngo umukwe azasange mufite amavuta kandi azasange amakanzu yanyu nta mugayo uyariho. Murakoze. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana kugira ngo ibafashe, kandi nimurangiza mugire imyiteguro myiza. Murakoze. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho. Amina. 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 Imana yanitse kireri dende z'inyanja. Imana yitwa ndiho. Haleluya. Imana izahoraho. Ubutumwa wampaye kugeza ku bwoko bwawe mbubagejejeho. Nyemerera buri wese uba udafite umwambaro umuha umwambaro. Utejejwe umwe kwezwa, utiteguye umwe kwitegura. Haleluya. Amina. Yesu Kristo, ndasenze kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare kuri bo. Umwuka wera w'Imana ube ku bwoko bwawe, umucyo w'Imana ube ku bwoko bwawe, imbaraga z'Imana zibe ku bwoko bwawe, kwezwa n'Imana bibe ku bwoko bwawe. Ndabasengeye kugira ngo Uwiteka nyagora ku ngoma, ugaragaze ukuboko kwawe no gukomera kwawe. Ineza n'urukundo by'Uwiteka biganze, ineza n'urukundo by'Uwiteka birushaho kuganza muri byose. Urakoze nyagora ku ngoma, kumvishe gusenga no kwinginga, ukaba wururukiye kuganza no gutegeka muri byose. Tubisabye twizeye izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Amin. Amina. Amin. Murakoze. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha mwese mwakurikiye buno buhamya cyangwa se buno buhanuzi Imana itutumyeho. Ntekereza ko buri wese akuyemo ibye. Rero no mukozi Imana ashobora kwifuza wenda kumukurikira mu buryo burambuye, cyangwa se kwifuza ko mwanahura mugasenga na mukaganira, cyangwa se kanamutumira akaza kuba gukora umurimo w'Imana mu rusengero rwanyu. Ni umuvugabutumwa, ni umuhanuzi, ni umuririmbyi, byose arabikora. Ndagira ngo atange adresse neza, ubundi duhite dusoza mu izina rya Yesu. Kwa kwifuza gukurikira ibiganiro cyangwa se ibiganiro, kudutumira kugira ngo dufatikanyirize hamwe gusenga ndetse no kuririmba rimbira Imana.